Ibihe byiza wowe udukurikiye kano kanya mu kiganiro Isi n'ibihe. Njye mwumva ndi Kennedy. Ikiganiro cyo nagahoraho, ni buri munsi. Ngushimira wowe winjiye mu muryango mugari wa D1 BTV basaga 1100. Wowe washyizeho itafari, ndagushimiye. Uyu munsi tugiye kuganira ku nyoni bita autruche. Autruche ni inyoni cyangwa se imwe mu mwami w'ibiguruka, inyoni nini cyane ishobora gupima ibiro hagati ya 135 n'150. Iyi nyoni ni bwoko ki? Yaje kubaho gute? Kuva ryari? Nk'uko Bibiliya ibivuga, kuva isi yaremwa, Imana yarebye ibona ko igomba kurema n'ibiguruka mu kirere. Ahangaha nibwo naho iyi nyoni ya autruche yabayeho. Urumva ni mu myaka ibihumbi n'ibihumbi bishize. Si ibyo gusa kandi, mu bihugu nka Goguryeo cyangwa se Goguryeo, ahangaha ni mu bwami bwikusanyije bukavamo Koreya tubona uyu munsi, abasirikare ku rugamba bararwanaga, ariko mu kurwana bakarwana babanjije, mbere yuko bajyaga ku rugamba babanzaga gushaka ino nyoni cyangwa se ino nyamaswa bita autruche, bakabanza kuyibaga bakarya inyama zayo. Si ibyo gusa kandi, bafataga n'amagi yayo bakayamena, bakisiga umureti wayo cyangwa se igi ry'imbere ryayo. Ibi ngibi byabafashaga iki? Byatumaga bagaragara nk'abanyagitinyiro ku rugamba, bigatuma barwana bivuye inyuma bagatsinda umwanzi. Ubundi mu ifondwa ry'ubwami cyangwa se ry'ubwami, abami barateraga bakagenda bagura igihugu. Ubundi Koreya tubona uyu munsi yahoze ifite ubwami bitaga Goguryeo. Goguryeo rero nibwo yaje gutera ikajya igenda yagura ubwami, yihuza na Goguryeo, biza kubyara Koreya tubona uyu munsi. Si ibyo gusa kandi, baje no gukomeza binjira no mu Buyapani, nabo bafata uwo muco. Mu kwaguka bw'amateka Buyapani uyu munsi, ugiye kureba usanga ino nyoni autruche ivugwaho byinshi cyane bigiye bitandukanye. Iyi nyoni ya autruche ishobora kugira ibiro biri hagati ya 135 kugeza ku 150. Igi ryayo rishobora gupima kiro 1 kugeza ku biro 2. Kandi iyi nyoni ya autruche ikaba ishobora kuba yatera amagi hagati ya 3 n'5. Iyi nyamaswa y'umuvuduko uhambaye bita autruche ishobora kwirukanka ibirometero 75 kugeza ku birometero 80 ku isaha. Ni imodoka yirukanka cyane, bivuze ko ku muhanda wo mu gitaka cyangwa se utari kaburimbo biragoye ko ishobora gukurikira autruche ngo iyifate. Kubaho kwayo, iyi nyoni ishobora kubaho hagati y'imyaka 18 na 20. Abana bayo cyangwa se amagi yayo iyo ihuraze ku bana bayo cyangwa se iyo ihuraze, iyi nyoni mu gihe cy'amezi 2 abana ibyaye baba bashobora gupima hagati y'ibiro 10 na 20. Urakaza neza mu isi y'ubucukumbuzi mu kiganiro cyacu. Ngushimira wowe wakanze subscribe, nawe utarayikanda nizera ko urayikanda, tukajya tubana mu kiganiro cyacu Isi n'ibihe. Ndagushimiye, njye ndi Kennedy.